Nu, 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 nu
ariko nje ndakana keza ibintu byose ninjye ayo ayo eh sirewo sirewo tini buranzi no gusetsa ndi no gusetsa kabisa nzi no gusetsa kabisa no gusetsa ite ari wamaze guseka eh sirewo se eh buri yarere kiri nakubwira impano imwe mu mpano ngiye imana yamaye nuko abantu bose bandi hafi nyine barishimo barishimo ariko uri yagahina koko wari wambona uduco tubi twa gahina umwana mu gahina umwana wa nyoko so gicucu ese uwo umwana mu ibyo nakubwira tangiye kunsebya kuri dorosera ahisa bikonfirima komeza se gende yageze imbere gato kare inshuti twari turi kuganira yageze imbere gato nta kibazo y'amazi kanziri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 kanz
wanjye kumbeshye makuru atadorose urasa neza urakoze urasa nabike cyo kosa urakoze ko wabuze se ndahari nacyari kwa kundi waranyanze ukaganira n'abana ariko usabira mwapanga iki umuntu utanigondera n'akazi niko n'uguciye agasebese biri n'umwana biri n'umwana akazi biri ntakagutakariza umwanya nta mugabo murimo ku mugabo mwanjye w'igisore wakurinda kujugana nawe gusa sibyo uderuka kudusura se nzaza ryari ejo bundi cyaho uzanansure muri geto y'ubuhanga kudusura twese mu rugo nzaza iwanyu mu geto usanga ikibazo nzaza iwanyu nzaza iwacu murigorega bari abantu benshi urabyana kujena inkumbe na mama wanyu buriya eva nuko ashaje ntari birye rwose nzaza n'abahari oya nta kibazo cyangwa uzaze tubanze mu rugo dukomereze mu rugo nawe n'injoro yaje uzabanze wanjye ni uweza nta kibazo nzamubaza n'abahari nzakubwira na mitenzi uzi imizabibu ihari iwanjye bari imizabibu ntago ari nko mu rugo bari ibijumba bisanzwe nyine babiri baba bagiye basigaza umva ntago ari ibintu abiri yasigaje ariko twe bari imizabibu ihantu yatangiye ibiri iwanjye kabisa urasa ukisanzura kiba kitu kose kabisa mwega nta kibazo nta kintu habitwaye urumva tuba tunakumburanye rwa hari haciyemo n'iminsi hari haciyemo n'iminsi dore ntakubona kandi urumva kukumbura cyane niko umutima ugenda ukunyishyuza ye gusa n'igiti cyavuka gisa neza cyane rwose uratoshye pe aho ngaho rwose umeze neza wari unakumbura erega warakuze ubu ngubu ugeze mu gihe cyo kurongorwa unabizi neza wenda wajya wabikubwira ugeze mu gihe cyo kurambagizwa n'umuhungu mwiza nkanjye atari nka babiri bashobora kuza n'ibintu batanazi uko bigenda abe n'umwana mwiza cyane nanjye ariko umanagura inkweto azihanagura neza ujya guhanagurira inkweto byose n'ababokisi arafura byose ni umwana mwiza ukunda gukora nawe nzajya muhamagara gufurira amakariso abana be ni umwana mwiza cyane nzaza njye nzaza mbyikorera ariko nta kibazo nta kibazo kinciye umugongo we nzongera gutera akabariro gahini abera ari he ngo uriya ku mugezi arimo arogera kuri anjeri kandi ngo ntahagaze koga ndamutaye rero njye ntabwo nategereza umwana utaye murumuna wawe ku mugezi uraje n'insoro yanjye ntegereza umwana udashaka kuzana amazi ngo dutahe gukomere ntusuguzanye iki ngenge nyine ngo ngiye kureba ikintu kintu aba ndi gukora mu rugo ariko umaze kunanira wowe ntabwo ari ukunanira mera ariko nawe urabizi ko uriya mwana ahubwo niwe umaze kutunanira umaze kumbyimba ariko wampaye uburenganzira ku mwana ngiye nkamwikira ku murongo kuko tukamurira agakura ngende inyuko yego abana ngomba kubihanira wowe urantoza icyo kuvuga wowe ntabwo ndi gutoza ariko uriya mwana twamufatanya tukamushyira ku murongo rega bere ko umuntu yabere yigeze no kuvuga ngiye mbona bere wagiye avutse atuzuye yigeze kumbwira rimwe ngo ntabwo ngo abayumva babibonamo akantu mu mutwe nuko wenda nabikubwira nk'umubyeyi kugira ngo utagira ukuntu urakaramo ariko abiri ni igicucu n'injiji cya kigoryi gusa utagabanya imyitwarire yawe ntabwo biri buze gukunda mbese ndi kukubeshya ntabwo biri buze kuvamo ntabwo ndi kukubeshya mbere ariko abiri ntabwo abiri nta abiri afite n'ikibazo rwose uriya ni murumuna wawe ugomba kumwubaha ukamufata nk'umwana we
ariko gahe n'ubundi bintu wakoze n'isuga ari kwiriza mu bintu n'ubuze ngo mpamurize ari kubese nge nago nigeze mu kuri ndende se nyine ngiye uranzi mama ndikunda n'umutondo warizi nabyutse nsomesha pure maze kurya ndagiye nagira ikintu nigaho niga ku kibazo kiri mu muryango cy'umwana dufite cyangwa ntiyuzuye none ngiye gahe ikibazo Amuri kumwumva kumwumva madono kuti sanda uzuruki kintu bise mama kintu bise uruki kintu bise mijye ntago umukoze ari kumbe uvugisha ukuri uvugisha je ntago umukoze kintu bise nkonje kandi yarari koga mu mazi urabwo ngiye namukoze iki kibanga none se bari kwiriza ugushaka gukora ikintu kizima nk'umuntu mukuru yes usenze ongera gusenga gutu mugongo cyane umenye senga se turabisaba Auzi cum nu singas? Este la un gomba cu un amiru uiteca. Are you sure, Emmanuel? Mama, ce e rugă să le cam obghizu cu linu cu lui Mani? Vine la ngore iubu. Vine la ngore iubu. Nu ia mai ia bana, ni pendi jana. Ce ce ca hanga hos? Mana wa ndi hanga, ni hanga. Auzi cum ce e cu lui Amunza, nu e de canți, gira un dutunde. Jesus! Mama, ce e nu cu lui Mani, rugă să iubu van, dimi rugă să vă gira un anul cu tu vuca, nu am gira un gaj cu unii, ce o putea mă tu bani nez. Ei, cum o jeci? Uinan. Gena. Regum nu mă bahagi, și vreau magi cu dera de Nikos. Nari magi. Abel, n-am coco. Ce urgua onin? Ugosele cu zago tu caruzi. Sa bun, ma rog caru conge imba la cuva și undu girangu ingo ian chova. Eu mi-ți n-a gani jauai cu ijișe. Am o ian gani rugos, n-ai îndaviz, ariko jaribi cu ienu curi conișio. Ugoba cu itu caranez. Ugomba kwitwara neza ukaba umwana mwiza. Njye buriya nagikubise gake. Njye buriya nagikubise gake. Ndi niteguye ko ndi buzahita mushinga nk'iryinyo ry'izuru. Kuko rwose ibintu ibintu. Wabuze mama uzi ibintu yankore? Nta rwose mama. Njye nari niteguye ko ngiye uri imwe. Baca ngiye ngamukwa. Ndahita ngiye. Jesus! Ee kintu gubanyije. Erega mukecuru Eva nabikubwiye umwana mwabahaje. Njye nago najya marangabana n'umuntu njerekani urwango. Hey Jesus! Christ of Nazareth.